Twongeye kuba ikaze kuri GIHEREREYE ya kampani yanyu ibafasha kugura cyangwa kugurisha ibibanza cyangwa amazu ku mafaranga mutasanga ahandi. Aha rero muri kumbona ni mu muhanda mo hagati wa kaburimbo, uri kubona ko ari guca amagare, imodoka ndetse n'amamoto. Guess what? Aha mumbona rero muri kubona ko negeranye n'amabotike n'ahantu henshi hatandukanye. Aha muri kumbona rero negeranye neza n'Akagari ka Rango. Ruguru yanjye hari umurenge wa Mukura ndetse hari n'amashuri ya Nkubi. Ruguru yanjye rero ni mu karere ka Huye mu murenge wa Mukura. Mbazanye kubereka ikibanza cyiza cyane kiri ahantu heza cyane kandi ku mafaranga make cyane kandi ni cyiza, kiri ku muhanda, mu by'ukuri muraza kugikunda. Ni muze tujyane njye kuhabereka. Ngiki cya kibanza cyiza rero muri kubona ko kiri ku muhanda, ni ahantu heza cyane. Ahangaha ndi ni mu muhanda, ukomeza gato ni mu muhanda, ruguru yanjye hari umuhanda, mu by'ukuri ni ahantu heza cyane. Rero mumbore mundebere ukuntu kino kibanza ari kinini, ari cyiza, ntago mwabyumva ukuntu kino kibanza kingana gutya, kinini gutya, turi kukigurisha amafaranga makeya. Nk'ubu ngubu duhereye kuri bone ya mbere tukagera kuri bone ya kabiri ni metero 30. Twakongera tugahera ngaha kuri bone ya mbere tukagera kuri bone ya kabiri nabwo ari metero 30. Uri kumva ko kino kibanza ni kinini cyane, gifite metero kare 900. Mu by'ukuri metero kare 900 ahantu ku muhanda hari umuriro, hari amazi, hari abaturanyi, ni nyinshi cyane kandi ni ahantu heza. Tekereza ko kino kibanza muri kureba gutya turi kukigurisha amafaranga miliyoni 8 z'amanyarwanda gusa. Uri kumva miliyoni 8 ukavuga ngo ni nyinshi, ndabizi neza ari wowe uhagaze hano mpagaze ukareba kino kibanza ukuntu ari cyiza, wowe tubona atari nyinshi kandi turaganira. Ntago ari miliyoni 8 tugumaho, nuza turumvikana kandi ndabizi neza ko uri butahunyuzwe kandi wishimye. Iki kibanza rero kiri ahangaha, wacyubakamo inzu yawe, wagishyiramo business yawe ikomeye, kandi hano hantu ni heza cyane. Burya ikibanza kiri ku muhanda, kiri ahantu heza gutya, washyiramo ibintu byinshi. Nawe ubwawe wahaba, washyiramo business, wahubaka etage, washyira ibintu byinshi kandi bikakugira amafaranga ndetse bikakungukira vuba kuruta amafaranga watanze kuri kino kibanza. Miliyoni 8 ntago ari nyinshi, ngwino tuvugane utwara ikibanza cyiza kiri ahantu heza. Uri kumva kino kibanza ugikunze, uri kwibaza se ndahagera gute bataragitwara? Impamvu ndi kubabwira ngo barahita bagitwara, ibibanza nk'ibi biboneka gake cyane. Ikibanza kiri ku muhanda ahantu heza, nk'ubu mvuye hano ku muhanda nkagera kuri kaburimbo ni metero 200 gusa. Uri kumva ko ntago ari metero nyinshi cyane, nta nubwo ari nyinshi havuyemo na cyane, ni metero nke cyane ku buryo wazi kigura kino kibanza kiri ahantu heza ku muhanda. Karibu ngwino kirebe gusa, basi ngwino kirebe, ndabizi neza uragikunda, ukigure ntabikubwirisha. Karibu rero, waduhamagara. Ushaka kino kibanza waduhamagara cyangwa ukatwandikira. Nimero yacu ni 0788 30 94 38. Izo nimero subiza inyuma uzumve neza, wituzihamagara cyangwa uzandikire kuri WhatsApp, tugufashe tuguhe ikibanza kiri ahantu heza kandi cyiza. Nakubwiye ngo GIHEREREYE ni kampani yanyu, ni kampani y'abanyarwanda, ni kampani y'abaturage iguha ibibanza cyangwa amazu ku mafaranga mutasanga ahandi. Dukoresha ama platform menshi, dukoresha Instagram, TikTok, WhatsApp, Twitter, YouTube, hose uratubona. Fata telefone yawe ugende kuri YouTube yawe wandikemo GIHEREREYE, urahita ubona ibikorwa byacu. Nudakunda ahangaha urakunda handi kandi ndabizi neza ko biri buze kuba munange. Dukorera i Huye, i Kigali, Rwamagana, Bugesera, Kamonnyi, na ahantu henshi hose urahadusanga. Ikindi kandi cyiza, wadusura kuri biro, turi mu mujyi imbere ya hoteli Credo, uhitubona icyapa cyacu cyanditseho GIHEREREYE ukadusura. Karibu iwacu, turabakunda, turabategereje. Bye.